Korere sha, ntabwo ari njye wakuzanye. Amafaranga icyo nzi cyo Mujya murya amafaranga mwaka. Turaringaniza. Oh, no. Ariko bameze kunywera irindi buye, njye ntabwo mbyemera. Kubera iki? Kunywera irindi buye. Kubera iki? Ubundi unafatanye mani. Njye Kariya fatanya, niba ubundi. nafatanya, iyo naguhaye nayo ngayo. Gute iki kirundo? Babantayan kita. Nzakwita. Isa n'izo nguha ko niyo. Zanyisa kuri iki kirundo. Eh. Kuri iki kirundo twemeze. Ni isheni isa nguha, niba utabyemeye icira isheni cyangwa nzakoreshe n'abandi. Nyishyiraho nakoreye. Eh? Nyishyiraho nakoreye. Ndakwishyura nuko yabaye. Mani, njyewe nyishyiraho nakoreye, ntabwo njye nabyemera. Kubera iki? Hasi ni kwa Farawo. Ese Turi mu urashaka buretwa kurwana? mani, aha ni kwa Farawo. Amafaranga mfite nta nayo nguha rwose. Niba ushaka kurwana, urwana. Njye niba natwapatanye, turavugana kuko ikirundo mbona cyashizeho. Njyewe ndi Jesus is Lord. Ibyo ntabwo bindeba mwana. Njye ndi ipfundo. Jewe ndaguhemba ari uko akazi kanjye karangiye. Gute unyishyuza utararangiza akazi? Eske gute? Yakubu yakureho, gira vuba vuba, amafaranga aravuna mwana. Nongere kugaruka utarabikora. Vuba vuba, fanya kazi, fanya haraka wewe. Nyiri mu masaha y'ijoro, buriya hari abantu tutaryama, basigiwe imitungo, kandi twebwe igishoro baduhaye ni No be juju be that. Oh, no. Bose nimba yawe yajyane, ugiye kubona arongoye yajyane. Yajyane, genda, genda. Oh, no.